Neva Evariste Ndayishimiye ubutumwa bwihutirwa we aririwe ntaraye rugeze mu izosi muri uku kwezi ari abantu batari bukurangiza uku kwa 12 turi 22 ari abantu batari burangiza uku kwezi turabavugamo hano kandi mu ndongozi hari abantu gereza ifungukiye kwakira arabagiye guhunga na bake arabagiye kuyisahura hama ubundi butumwa bwihutirwa Amerika igiye gusenyuka yatsinzwe Noro Kivu na Side Kivu abanyamurenge bariyo abanyamurenge kazi abarundi bariya abanyarwanda bariyo bari Uvira mu Burundi nukuri sariyuti Imana yambwiye ngo izanya amahoro Amerika iratsinzwe nk'umuhanuzi haleluya yego gose hama ikindi naco hano turagarukaho cagakura nuko uhoraho yaduhagurukirije kwimika no kwimura uru rugendo turimo rero ni urugendo rw'amateka ni urugendo rudasanzwe kandi ruhambaye cyane hari communication ihari yijure ko nabonye intebe yubama ya Sebarundi irubama mbona yakenyurujwe mbona yakuweho agahuzu rero kandi Baraka yambwiye ngo Bujumbura Kigali Gitega ubushuti burarangiye mbona Bujumbura Gitega Kisasa ubushuti burarangiye mukama w'ikigongo mbona Nyakabiga Kamenge Rohero Asiatique Ngagara Cibitoki Kinama Nyakabiga Musaga Kanyosha Asiatique mu Ngagara donc aya makaritsiye yo mu mujyi menshi nayabonye nza mbona misile nyinshi reka rero mpamya ko ibyo tugiye kuyaga nibi bikurikira mu kanya gato tugahita twinjira idonido ry'ubutumwa bwiza murungikiwe n'ijuru vuga ngo uyu mwaka 2025 ubundi hari indongozi uri busigarane hani Burundi nimbivuga uko ubyumva uko kandi wihangane tubivuge hari indongozi gereza yasamiye kwakira indongozi akaburi kasamiye kumira ku manda zitandukanye kandi uko byagenda kose nk'umuhanuzi mu bitegere icyo ndakigarukaho muri ubu butumwa ikindi nacyo cyihutirwa nuko nagiye kubona mbona uruzitiro runini rw'ibiti binini mbona rurasenyutse mbona nyakubahwa perezida w'u Burundi asigaye ahagaze ahantu hagati kirebanga mu mazi konyene rwose Imana irambwira ngo ikuyeho uruzitiro kuri we uruzitiro ruvuyeho kandi nyuma yuko ikuyeho uruzitiro protection iyariyo yose shia arabo shezerede Imana yayikuyeho kumva zuko atigeze yumvira Imana kumva zuko madamu watigeze yumvira Imana kumva zuko babaye abagararije b'ijambo ry'Imana ni ukuvuga rero ubu tuvugana uyu mwaka mugiye kuba musozera harimo bamwe bagiye kurira abandi bagiye gutwenga nibyo ko kwisi nuko yubatse bamwe ubuzima bwabo bukarangira abandi ubuzima bwabo bugatangira no kuvuga rero uyu ni nawo mwaka Imana yampagurukijemo imbwira ngo nimike Dawidi kandi nimure
hajya Dawidi yasimbuye Ndasha, aho ngaho mumuzi kundusha. Navuga rero ngo uyu ni umwaka wo kwimura ndetse no kwimika, nacyo ndakigarukaho. Yego, hama nanone tubwire abanyamurenge n'abanyamurengekazi, Nord Kivu na Sud Kivu, Imana irabakunda, igiye kubaha ubuyobozi mwiyumvamo, mwibonamo kandi mukunda. Ibyuko Kongo ngo yabaye igihugu kinini, kujera umutekano wo muri Nord Kivu na Sud Kivu bikananirana, mpamya ko byo Imana yabishyizeho akadomo. MONUSCO, ONU, ibi bice rwose Imana izabyirukanamo abo basirikare b'abazungu ngo babungabunga amahoro, bagarura amahoro vuba bidatinze. Irimo rifate nk'itangazo bo muri Nord Kivu badukurikira, muri Sud Kivu badukurikira, cyangwa n'impunzi zitandukanye zibyumva. Ku Mbabazi hano TV3 nagira ngo nkumenyeshe ko marayika ubutumwa yampaye ngo mbahe nuko ibintu by'ubwoba mu bihagarike. Harimo abantu bafite ubwoba ngo byanyura he, bizaca he, ahubwo navuga ko ibihugu byinshi bikuye inyanduruko n'umwaku ku gihugu cyitwa Kongo n'u Burundi n'u Rwanda. Ibindi byo reka mbe mbyihojeje, kuko ubundi harimo ahantu hatamenyerwa. Kongo igice kimwe cyavuye ku Burundi kijya kuri Kongo, ikindi gice kiva ku Rwanda kijya kuri Kongo. Ni nabyo bice bibuza amahoro, ni nabyo bice biteje umuraba, ni nabyo bice biri gupfiramo abantu benshi cyane. Burundi nabwo bugira ingorane, umuntu ubuyoboye ntiyabumenya, umuntu uyoboye Burundi ntiyabumenya ngo akorane n'Imana igifasha abantu batwaye Burundi, cyangwa se amenye iby'Imana igomba. Agenda nka nyabahurura nyine biramujabuka. Nyakubahwa Evariste Ndayishimiye, no kuvuga nawe rero we na Cirombo ari mu bantu ndi bugarukeho ko komanda zabo zarangiye, kandi zirangiye nabi, ku buryo zirangiye nabi. Manda ya Evariste Ndayishimiye irangiye nabi, manda ya Cirombo irangiye nabi, kubera ko Kongo ari amaraso ntabwo Imana yaharura ku nyeshyamba cyangwa ku mitwe. Ni ukuvuga ngo kurumba kw'abana Imana ibibara ku babyeyi. Iyo ufite umubyeyi mubi n'abana baba babi. Hari ibintu rero bigiye kwibonekeza mu ndongozi z'u Burundi. Harimo bamwe nabonye bapfa, harimo abandi nabonye bafungwa, harimo abandi nabonye bahunga igihugu, harimo abandi nabonye uruzi rwuzuriyeho. Hano turi mu gihe cy'imvura. Harimo abantu nagiye mbona bakozwe n'isoni. Ni ukuvuga hari abantu Imana ikuyeho agahuzu mu Burundi itwikuruye. Hari abantu Imana rwose ishyize ku karubanda mu Burundi, ikuyeho agahuzu ikabashyira ku karubanda, kandi b'indongozi. CNDD-FDD rero ibuye rinini rirayigwiriye, kandi kubera yenda kutabwirwa cyangwa se kutumva imburi babwiwe. CNDD-FDD ijoro ry'akaga riraje, amanywa y'akaga araje. Ibinyamakuru bigiye kwandika, navuga ngo Imana ikuyeho disikuru zisa naho ari komedi. Tiye boshezere impunzi z'abarundi, abarundi bari hanze, Imana yambwiye ngo bagiye gutaha. Imana yanyibwiriye ngo bagiye kugira gute yemwe? Gutaha. Ikindi nacyo nuko Imana yambwiye ngo Evariste Ndayishimiye, nkuko nabihanuye, Imana irashyigikiye, iramweguje. Intebe yayubitse, yayihiritse, kandi ibyo sijye wabyeretswe gusa, nubwo yenda ari njye watinyutse kuvuga, kandi njye ni n'ubutumwa nahawe. Harimo ugira ngo ni njyewe ngo kumwiruka, yoyaye
ngendinde, ahubwo uko yabigambiriye niko ibikoze, cyangwa se uko yabishatse nuko bibaye nyine. Of course navuga ngo ikindi kigiye kwibonekeza nuko Uburundi bugiye gushira bugiye kugiranira ubumwe n'ubushuti na Kongo, ariko atari Evariste Ndayishimiye na Gisekedi. Yego u Rwanda ruzagiranira ubumwe na Kongo, kandi u Rwanda ruzagiranira ubumwe n'u Burundi, kandi ibyo ntabwo ari mu kazoza, ntabwo ari ibintu ndi guhanura ngo mubitegereze mu myaka 30 iri imbere, mubitegereze mu myaka 10 iri imbere, cyangwa 5 cyangwa 4. Oyaye, ibyo nibigiye gutangira 2026 V6. Ibyo bintu rero turabyakiriza amaboko abiri, kandi turabyakira duciye bugufi, koko Imana yacu niyo kwizerwa. Ikindi nacyo, hari amafaranga agiye gusahurwa i Burundi menshi. Amafaranga bagiye kuyasahura mu mabaki, andi bayasahure mu mashirahamwe. Ikindi nacyo, harimo ibintu nanone ejo bundi ku munsi mukuru mwabonye bavuga ngo bagiye kugura intwaro zijyanye n'igihe, bakoresha imbunda ziri n'igihe, koko bageze ku rugamba basanga imbunda bafite zirashaje, ari nacyo cyabahaye gutsindwa. Ariko abasirikare baguma barwana b'Abarundi, barahatana uko bashoboye, nubwo batsinzwe, ariko n'indongozi zisa n'izikebutse zibona ko zakoze amakosa kohereza abantu nta bikoresho ku rugamba. Ntabwo rero ibyo bizaba, nta nibigiye kuba, ahubwo nuko ingoma irangiye, cyangwa se ingoma isenyutse, cyangwa se ingoma irimbutse, ibyo bintu bitaraba. Ni ukuvuga ngo marayika ushinzwe igihugu, n'ushinzwe ijuru, n'ushinzwe ubuzima bw'abenegihugu, communication kamera code hano ibindimo yo kubatangariza ibi byose bitavuye muri mwisamake. Ubu butumwa ntambukije hano ntihagire umuntu bwitiranya n'ubutumwa bwo kuri YouTube ngo naba YouTubers ngo barabeshya ngo baba bashaka views. Ya ubuhanuzi nabahanuriye bwose bwarasohoye, nta buhanuzi nahanuye butarasohora. Cyakora nagiye mvuga ibimenyetso bizaranga aya mezi yose duherereje inyuma, byose byarasohoye, hasigaye kubona bishyizwe mu bikorwa. Niyo ntambwe nateye, nigo urugendo ndimo, nicyo cyifuzo cyanjye cyo kugira ngo mubiboneshe amaso, noneho twinjire i Kanani mu isezerano. Navuga rero ngo mu Burundi harimo abantu amaso yabo agiye kureba akarira. Navuga ngo Uwiteka aje guhigura na bamwe mu ndongozi z'u Burundi, aje guhigura na bamwe mu ndongozi za Kongo, mu ndongozi za Amerika, mu ndongozi z'Abanyaburayi. Mu busanzwe hari igihe ibintu biba wowe ukabijyanisha na politiki, ariko bivana gisiho ndi, ntabwo ndi umunyepolitike. Politike ntushaka kuyikurikirana ngo uyimenye cyangwa uyishobora utayibamo. Kamemo nta nukeza abami babiri, wanga umwe ugakunda uwundi. Hama rero ibya Kayizari tunabihe Kayizari, n'iby'Imana tubihe Imana. Ariko genda umuhanuzi, ngomba kuvuga ubuhanuzi nkatanga n'isiguro n'isobanuro yuko bigiye kugenda, nk'umuntu ufite amaso y'umwuka ubireba, cyangwa se ubibona, cyangwa se ubyihweza. Nimwitegereza inda n'imvuka, Ikiriri, Gihosha, Kanyosha, Mutakura, Ngagara, Cibitoki, muri Aziyatike, Kinama, Cibitoki ya Bujumbura, Musaga, Ruziba. Ofete hano hari amakaritsiye nagiye mbona shitani yari yaratakatinze gufata tageti, kutakitinga ukuntu ibisasu byajya biyagwamo,
bakubita amamisiri agwa hariya, bakubita amamisiri agwa hariya. Ejo nahoze mbireba nk'uko umuntu aba araba filime, mbona abasirikare yenda ntari buvuge bahagaze ku misozi itandukanye, mbona barasa imbunda z'amamisire mu kirere bishoreranye ari byinshi cyane. Mbona ari amakaritsiye yose ari gucumbamo imyotsi, cyangwa se ayo makaritsiye yose ari kugenda amazu asenyuka, nta imiduga iri kwaka, amazu ari kwaka, abantu bari gupfa. Niho rero nabajije Imana ngo ibi ni ibiki. Imana irambwira ngo byuka usenge, urugamba rurakomeye. Byuka usenge, urugamba rurakomeye. Muri ubwo butumwa cyangwa muri iyo message mpawe, turimo turasenga. Hari ibintu numvise Neva avuga ngo u Rwanda yararugabishije ngo azarurasa. Njyewe nkeka ko sindi umuvugizi w'u Rwanda cyangwa w'u Burundi, nkeka ko ibyo ni bya bindi abanyepolitike muduhenda. Ntabwo utarashe ma 20 ntabwo warasa u Rwanda. Wabwiye abantu ngo Imana usenga baba ariyo basenga, oya. Jya ubanza urebe ariko wiyine, urebe iby'intambara. Ntabwo u Rwanda n'u Burundi ari igihugu bigomba kugwana, nubwo ubuhanuzi bubivuga bubigarukaho. Ngiye ndi gusenga ngo biveho, nubwo na Neva biririmba akabyifuza, ndi gusenga ngo biveho. Nubwo rwose mutanavangiwe mwabibonye ari byo rwose ko abantu bagomba kurwana, kandi ko kwingwana ikagaragara mu maso, ariko ndi gusenga ngo biveho. Ofete rero cyangwa se intego nyamukuru turabo guhanura amahoro, ntabwo turaguhanura ibyago, kuko mu Burundi ni mu bavandimwe, muri Nord Kivu na Sud Kivu ni mu Banyamurenge. Iyo batari Burundi baba bari mu Rwanda, kandi ni abavandimwe, tuvuga ururimi rumwe. Barundi bari Uvira na Barundi ni wabo. Ofete rero naha ngaha mu Rwanda urumva ni ibihugu bidakwiye no kurwana. Mugabo Neva aba yabiremereje ngo bagwane, ariko ayo makaritsiye yose, hari amakaritsiye rero nabonye arimo intambara mbi, abantu babaga abandi n'ibyuma, abantu bajya abantu ofete navuga ngo harimo ibintu Evariste Ndayishimiye abari gukina nabyo ntabimenye, ntabwo bizi. Hari abantu bababaye bitwa Abanyamurenge, bababajwe. Uzi umuntu wica umugore wawe akamukata ubwambure bwe, reka tuvuge igitsina niho abantu babyumva, akabikugaburira uri muzima. Wagera muri abo bantu ukajya ubabwira ngo ni mwihangane. Habamo ibintu rero abantu bari gukora cyangwa bakora bakagira ngo ni ibintu byoroshye. Ni ibintu bikomeye. Hano intambara iramutse ituritse igaturika Burundi baburimbura, ni nko guhekenya. Niba mwari mwabona uko ziriya nyamaswa zihekenya amagufa cyangwa se utundi dusimba, ni ukuri intambara nabonye umusibe ejo ntikabe onodigeze. Hama rero ubushuti bwa Bujumbura, Gitega na Kisasa burarangiye, buraheze. Ubushuti bwa Kigali na Bujumbura na Gitega buraheze. Gitega ibintu byose bibaye nk'ibizima, hagiye kumera bishya, hagiye gutoha bishya, hagiye gushibuka bishya, hagiye kura bishya. Tiye poshe zere de bo ayi data wa twese uri mu ijuru zomene ya zopaya. Ni ukuvuga ngo hagiye kubaho impinduka mu mpande zose. Abagaba b'ingabo bagiye guhinduka, perezida bahinduke, minisitiri bahinduke. Ofete nigeze mbwira abantu ubutumwa, mbabwira ngo nimwitegure, nukuri umwiteguro kandi muwugeze kure. Shimira n'abantu bakanze subscribe, abantu bakora like, abantu bandika comment,
mu buryo bumwe n'ubundi batanga ibitekerezo byabo badushyigikira cyangwa se bishimiye ubutumwa bwiza tunyuza hano ku Mbabazi TV gatatu. Narababwiye ngo iyi ni imbunda yitwa Mudahusha Mimiko General Martin Habiyambere. Njye ndi generali rero w'abagenerali kabisa. Ibyo bintu rero mutegereje imyaka n'imyaka, ubu nibwo bisohoye, ubu ni nabwo bihishe, ni nabwo bishyitse. Sinababwiye ngo mbaye ahagasa agiye guhanwa, sinababwiye n'abandi ubirorere uzambwira uti ko wabihanuye ko ntabibonye. Sinakubwiye ngo neva aririwe ntaraye, neva aririwe ntaraye, neva arakina n'umuriro kandi arakina n'abantu biciwe. Mu Rwanda habayeho nyabwoko, abarikorewe barahari kugira ngo uvuge ngo ugaruyemo ikintu cyitwa intambara. Shuti yanjye rwose njye mpamya ko isi yabirangiye, isi yabirangiye. Simbizi, turi gusenga ngo biveho, ariko nawe udushyigikire udufashe gusenga. Umwami Yesu araguha umugisha kandi umwami Imana yacu Nyiringabo aguhire. Sema amen. Ni ukuvuga rero barundi kazi, banyarwanda kazi, Noro Kivu na Side Kivu, banyamurenge kazi, abarundi bari muri ibyo bice bya Noro Kivu na Side Kivu, abanyarwanda bariyo mwese salute kandi pole. Ariko Yesu aje kubatabara, Yesu aje kubatabara. Amakuru mbafitiye ni uko Amerika yatsinzwe, ntabwo ari ibyo narose, si ibyo natumwe n'umuntu. Amerika yatsinzwe, ari Yesu we, Amerika yatsinzwe. Ni ukuri mugiye kuronka amahoro, amahoro Yesu ampa. Indirimbo mu Kirundi ivuga ngo ikira, ndayibagiwe, ivuga ngo amahoro Yesu atanga ruta y'abisi, ukuntu nk'uko, ariko ninyibuka turayiririmba. Hano rero abarundi rwose mumaze igihe mu gikombe cyitwa baka, Imana yahinduye ahantu h'imigezi n'amasoko. Imana igiye kuhambika umugisha. Tia aboshezere dedede. Uyu ni umwaka wa 2026. Imbabazi TV gatatu imaze iminsi gusabira umugisha, kuko ni imbabazi nyine. Ni umwaka tugabijwe, ni umwaka Imana itugabije kandi uduhaye, kandi wemeye ko uduha. Twitegura rero iminsi mikuru itandukanye muri uyu mwaka tuwurangiza. Ubutumwa bwihutirwa harimo kuzagura imodoka, harimo kuzakizwa neza tukaba bakiranutsi, harimo kuzasenga tukuzura umwuka wera. Uyu ni umwaka hazaba ububyutse budasanzwe, ni umwaka abantu bazarongorwa abandi bakarongora. Ni umwaka Imana izaguhamo, izatangamo urubyaro, igatangamo abadamu, igatangamo abagabo. Ni umwaka navuga abantu bazabonamo inzu, abandi bakabonamo imiduga. Ni umwaka abantu bazajya muri Amerika, abandi bakaza, abandi bakajya i Burayi, abandi bakaza. Ni umwaka viza zitazagorana, ariko ntabwo ari umwaka wo kugira ngo abarundi bahone cyangwa abanyarwanda bahone cyangwa abakongomani, Noro Kivu na Side Kivu, abanyamurenge bahone. Oya, ni umwaka Uwiteka atugabije kubw'urukundo rwe. Rero Imbabazi TV gatatu ikwifurije gutangura neza umwaka, utanguriye iburyo uzarobera iburyo mu izina rya Yesu Kristo, kuko icyo dufite nicyo turi gutanga kandi nucyakira. Ni nacyo Yesu yampaye ngo ntange. Yesu yampaye ijambo mu mwuka wera. Yesu icyo abiba nicyo, ibindi bisigaye namwe muzi kubyironderera. Sasa rero ni umwaka abantu muzabonamo umugisha ntimurware. Ni umwaka abarozi bazapfa cyane. Ni umwaka Uburundi buri buronke perezida mushya. Ni umwaka Kongo iri bwigenge mu bice byayo byose ikigenga. Ni umwaka Imana iri buture umutwaro abarushye n'abaremerewe. Ni umwaka amasezerano menshi ari busubizwe mwahawe 2024 na gatatu, ndetse kugarura inyuma harimo abantu benshi batigeze basubizwa.
ariko uyu mwaka ni umwaka mugiye gusubizwa mukakira ibisubizo. Imana imbazwa, Imana imbazwa, Imana imbazwa, Imana imbazwa, Eyawe kumama, Eyawe kumama, Eyawe kumama, kumama. Imana imbazwa, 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 Imana imbazwa. Eyawe kumama, Eyawe kumama, Eyawe kumama, Eyawe kumama, Eyawe kumama, Eyawe kumama, kumama. Ni korasi nziza cyane, Imana ibibahera umugisha. Uyu mwaka rero ibyari ibubafu bigiye kujya iburyo, ibyari hejuru bizajya hasi. Abakurogaga nibo baziroga, abaguhigaga bazagushaka bakubure, kandi abakurwanya bazatsindwa, bazaguhunga baciye mu nzira ndwi. Ni ukuvuga ngo ni umwaka w'itsinzi, ni umwaka wo kuduza idarapo ry'uko Yesu akuneshereje isi n'umubiri na shetani. Ni umwaka wo kugira ngo data akubwire ngo hezagirwa, hezagirwa, hezagirwa. Niyo mpamvu nari ndi kuvuga ngo Imana wishimwe, Imana wishimwe. Hama rero ndakuremesheje, nukuri yadusezeraniye niyo kwizerwa. Ibi byose igiye kubiroranya, ibi byose igiye kubiroranya. Ndakubariye kandi uyu ni umwaka wa 2026. Imbabazi TV gatatu imaze iminsi gusabira umugisha, koko ni imbabazi nyine. Ni umwaka tugabijwe, ni umwaka Imana itugabije kandi uduhaye, kandi wemeye ko uduha. Twitegura rero iminsi mikuru itandukanye muri uyu mwaka tuwurangiza. Ubutumwa bwihutirwa harimo kuzagura imodoka, harimo kuzakizwa neza tukaba bakiranutsi, harimo kuzasenga tukuzura umwuka wera. Uyu ni umwaka hazaba ububyutse budasanzwe, ni umwaka abantu bazarongorwa abandi bakarongora, ni umwaka Imana izaguhamo, izatangamo urubyaro, igatangamo abadamu, igatangamo abagabo. Ni umwaka navuga abantu bazabonamo inzu, abandi bakabonamo imiduga. Ni umwaka abantu bazajya muri Amerika, abandi bakaza, abandi bakajya i Burayi, abandi bakaza. Ni umwaka viza zitazagorana, ariko ntabwo ari umwaka wo kugira ngo abarundi bahone cyangwa abanyarwanda bahone cyangwa abakongomani Nord Kivu na Sud Kivu abanyamurenge bahone. Oya, ni umwaka Uwiteka atugabije kubw'urukundo rwe. Rero Imbabazi TV gatatu ikwifurije gutangura neza umwaka, utanguriye iburyo uzarobera iburyo mu izina rya Yesu Kristo, kuko icyo dufite nicyo turi gutanga kandi nucyakira. Amen. Ni nacyo Yesu yampaye ngo ntange. Yesu yampaye ijambo mu mwuka wera. Yesu icyo abiba nicyo, ibindi bisigaye namwe muzi kubyironderera. Sasa rero ni umwaka abantu muzabonamo umugisha ntimurware, ni umwaka abarozi bazapfa cyane, ni umwaka Burundi buri buronke perezida mushya, ni umwaka Kongo iri bwigenge mu bice byayo byose ikigenga, ni umwaka Imana iri buture umutwaro abarushye n'abaremerewe, ni umwaka amasezerano menshi ari busubizwe mwahawe 2024 na 2023, ndetse kugarura inyuma harimo abantu benshi batigeze basubizwa.
ariko uyu mwaka ni umwaka mugiye gusubizwa mukakira ibisubizo. Imana Imana imbazwa, Imana Imana imbazwa, Imana Imana imbazwa, Imana Imana imbazwa. Eyawe eyawe kumama, eyawe eyawe kumama, eyawe kumama kumama. Imana Imana imbazwa, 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 Imana imbazwa imbazwa. Eyawe eyawe kumama, eyawe eyawe kumama, eyawe eyawe kumama, eyawe eyawe kumama, eyawe kumama kumama, eyawe kumama kumama. Ni korasi nziza cyane, Imana ibibahera umugisha. Uyu mwaka rero ibyari ibubafu bigiye kujya iburyo, ibyari hejuru bizajya hasi. Abakurogaga nibo baziroga, abaguhigaga bazagushaka bakubure, kandi abakurwanya bazatsindwa, bazaguhunga baciye mu nzira ndwi. Ni ukuvuga ngo ni umwaka w'itsinzi, ni umwaka wo kuduza idarapo ry'uko Yesu akuneshereje isi n'umubiri na shetani. Ni umwaka wo kugira ngo data akubwire ngo hezagirwa hezagirwa hezagirwa. Niyo mpamvu nari ndi kuvuga ngo Imana wishimwe, Imana wishimwe. Hama rero ndakuremesheje, nukuri yadusezeraniye niyo kwizerwa. Ibi byose igiye kubiroranya, ibi byose igiye kubiroranya. Ndakubariye kandi ntabwo ari ukukubeshya. Imana Imana imbazwa, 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 Imana Imana imbazwa. Ni umwaka abantu bazava muri ruguru bakerekeza mu mirwa. Ni umwaka abantu batigeze bagenda mu ndege, bamwe musuzugura abanyarucari bagiye kuzigendamwo. Ni umwaka uzagira ivugabutumwa ryiza rya gipentekoste. Ni umwaka Amerika izatsindwa. Ni umwaka ibihugu bimwe bizazamurwa ibindi bikamanurwa. Ndabivuze ntabwo ari ukugutera brage. Ni umwaka ku isoko mpuzamahanga ibiciro bimwe bizaduga ahandi bikamanuka. Mugabo aho uherereye uteze Imbabazi TV gatatu bizakoroka rwose, kuko Isamariya indengo y'ifu sheke turi guhanura ngo byose bigugwa ifaranga rimwe rimwe. Ni ukuvuga rero itegure, itegura igitangaza, itegura umugisha, itegura amashimwe, itegura amahoro, itegura agakiza, itegure itegure itegure. Mu nzira nini n'into Uwiteka azahanyura muhahurire. Yego, uyu mwaka abakora akazi ko mu rugo Imana izabazamura ibicazanye n'ibikomangoma. Ni umwaka rero Abanyamurenge mugiye guhindurirwa amateka. Abanyamurenge bari kurira, Barundi bari kurira. Mugiye guhindurirwa amateka mutigeze mubona cyangwa mumenya. Ibintu byemere, ibintu bikunde, kubera ko tuvuga ibyiza yakoze tugatangaho n'ingero. Abatabizi bikabatanga bakatwita abasazi, nyamara nabwo turabasazi ahubwo turabasizi.
iyo uvuze ko nyir'urugo yapfuye ntabwo uba umwishe, aho kunigwa n'ijambo uzanigwe n'uburibwi. Imana yacu turayikunda dufite ibyo duhigana, aho gupfukamira abayari twakemera tugapfa, tukarokora ubugingo ariko umubiri ukagenda. Iyo uvuze ko nyir'urugo yapfuye ntabwo uba umwishe. Ngarukiye aho kibwirwa n'icumva bwirwa benshi akumva beneyo. Nagira ngo nkubwire ko ibiganza byawe kumwe biva cyangwa se kumwe biba byaratobotse, hari Yesu usana cyangwa se ufite piyesi de rechange ukora ibintu bigakunda. Uyu rero amaboko yawe urajabuka uyu mwaka ni umwaka mugiye kujabuka ibiganza byanyu byogejwe. Yesu yogeje intumwa arazibwira ngo mugende muhonyore inzoka na sikoropiyo. Natwe hano turategetse ijuru, ntituritegeka nk'aho ridukorera, turisaba nko gukora inshingano batwandikiye muri Bible mu ijambo ryo kwizerwa ko tuzasaba tugahabwa. Sasa mwe muri abigishwa, bandi muri abigisha, turajabukana ibirenge bitarogwa, turajabukana ibirenge bitarozwe n'amaboko atarozwe, mu maso hatarozwe, turahonyora inzoka, turahonyora sikoropiyo, i Samariya, i Yudaya, ku mpera y'isi. Yesu aratugabiza ibyo byerekezo byose. Rero ntucikanwe, ntuhagarare, tuyingiye katika jina la Yesu Kristo. Mwami Yesu turagushimiye, uri data wa twese mwiza kuko uzi intege nke zacu. Bityo rero data, ukora ibitangaza n'imirimo, utwubakire ibikomeye n'ibyoroheje, tujabuke twejejwe, duhumanuwe, amaboko yacu afate kandi intambwe zacu zishyike muri Kanani. Ndagushimiye ukwizeye wese usoma urwandiko ruri ku mutima we, uko yifuza, uko ari gusaba, umuhera ubuntu hamwe n'abera kubw'icyubahiro cyawe Papa. Ngaho rero washyigikiye Aburahamu arashyika, ushyigikira Musa arashyika, ushyigikira Yosefu arashyika, ntabwo wasezeraniye waheraniye, ahubwo bose warabashubije Mwami. Na hano rero Imbabazi TV gatatu ukwizeye abo muragwa agabana umugisha ku bwawe Mwami. Haleluya, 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 amina.